Ntako urukuzi uri kurwana izi ni ibiki byabaye hano kuri kurira se Mana we, agahinda mfite. Wenda Ukuntu karaguye. Yajyaga ngurira, ukuntu yajyaga abana nanjye. We, ntabwo uzi umuntu wapfuye. Mbese uje kureba umuntu wapfuye utamuzi? Eh? Uje kumureba utamuzi? Ntamuzi. Ntabwo umuzi wowe? Oya, yapfuye we, yapfuye, yapfuye, yapfuye. Aho ugenda rebe Kazungu, ugenda rebe Kazungu. Kazungu. Genda. Yuuu. Genda ubaze Kazungu. Kazungu we, Kazungu we, Kazungu we. Kazungu, Kazungu, Kazungu we yapfuye koko. Anyway. Ntabwo yapfuye. Nibakomeze kwihangana, nibakomeze kwihangana, mwakwegera imbere gato. Yari inshuti yanjye, yari inshuti yanjye. Mbese nawe uzi uwapfuye. Dukomeze twihangane, nta kundi, dufatemo umugongo abasiga. N'ukuntu. Ni ukuri mukomeze. Muri invitation nkazanahira ubu. Ni ukuri mukomeze kwihangana, apfanye imishinga myinshi, apfanye ibintu byinshi, nta kibazo, wagira ikintu Kuri uvuga. Wampaye ijambo. Mushiki wanjye rwose. Ntabwo byumva, ariko Kazu, ni ibiki uri kutubwira koko Kazu? Huh? Ni ibiki uri kutubwira koko Kazu? Ndabizi murababaye, si byose, mukomeze mwihangane. Ni ukuri mukomeze kwihangana, ni ukuri mukomeze kwihangana. Nanjye Kazungu uba ubayoboye umuhango wo gushingura umuvandimwe, ndababaye, ni ukuri, ni ukuri pe, ndababaye. Icyo ushaka kutubwira? Nari nzi ko ari we wapfuye. Nta nubwo uzi uwapfuye? Nzi ko ari we wapfuye. We, wowe uri gushinyagura, ngwino umutwaro w'umuntu utazi n'uwapfuye. Wapfuye se. Ngwinde. Nari nzi ko ari Kazungu wapfuye. Uri kunyica. Ntabwo ari wowe ko ari Kazungu wapfuye. Ntabwo umbwiye ko Kazungu yapfuye. Babyaje kuvoma icyayi. Genda. Babyaje kuvoma icyayi hano, genda. Genda. Waje kuprofita. Wowe uri kunyica, mwihangane rwose. Nimumujyane. Mwihangane rwose. Mujyane, ni ukuri. Mwihangane rwose. Oya, nimumujyane. Mumutwaze, mumutwaze, mumutwaze. Wowe ushaka kuvumba icyayi, wowe ukiri. Mumutware rwose, abasigaye mukomeze mwihangane. Ntago abantu nka Fata n'ingofero ye nayo, reka twijyane. Ntago abazi n'umuntu wapfuye. Dukomeze twihangane rwose. Murakoze cyane.